best best na agira umuhungu kubera iki aba best w'abahungu ahita kugira girlfriend uwo ni nyambo Jessica wahakanaga neza ko atakigera gira best w'umuhungu ngo kubera ko byamuviramo kuba yaba boyfriend we none we na Titi kuri ubu bihagaze bite bimeze bite aha naba nihuse cyane reka dusubira inyuma mu mwaka w'2021 mu kwezi kwa 12 ubwo byari ku itariki 6 ubwo inkuru yamenyekanaga mu gihugu cyose ko umubyinnyi Titi Brown akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana utujuje imyaka cyangwa se utujuje ubukure ndetse akamutera inda ni inkuru yasohotse ivuga ko Ishimwe Thierry umubyinnyi w'umwuga wamenyekanye nka Titi Brown akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana mu rubanza rwaburanishijwe mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ku itariki 22 ugushyingo mu mwaka w'2021 Titi Brown icyo gihe yakatiwe igifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo mu gihe ubushinjacyaha bwari bukiri gukusanya ibimenyetso ku cyaha akurikiranyweho cyo gusambanya umwanya uyu musore Titi Brown kandi icyo gihe yarakurikiranyweho n'ubushinjacyaha icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 17 bivugwa ko icyo gihe icyo cyaha yari yaragikoze ku itariki 14 Kanama mu mwaka w'2021 tudatinze inkuru za Titi mwese murazizi iburana ndetse n'uburyo yaje gusohorwa muri gereza abaye umwere icyo gihe ariko mu gihe Titi Brown yari afunzwe Nyambo Jessica yamubaye hafi cyane ku buryo igihe Titi Brown yafungurwaga yabivuze muri interview ya mbere yakoze agisohoka ni byaje kuvugwa cyane ko uyu Titi Brown ari mu rukundo na Nyambo nubwo bakomeje kugenda babihakana bemeza ko ngara ba besto niba wibuka neza aka video katangiye Nyambo yavuze ko atakigera gira besto w'umuhungu kubera ko byarangira abaye sheriwe iyi foto yo murayibona mute byavuzwe ko Nyambo yagiye kwerekana Titi Brown wabo ndetse biza kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga ko Nyambo yaba twita inda ya Titi Brown ntitwahamya neza niba ari ukuri cyangwa se ari ibinyoma kubera ko ibyamamare bivugwaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye hari n'abavuga bati Titi Brown na Nyambo babana ku gisozi mu nzi imwe nk'umugore n'umugabo nubwo batarajya imbere y'Imana ndetse n'imbere y'amategeko n'imbere y'umuryango ngo babihamye bakora ubukwe nk'abandi babane mu buryo buzwi na bose Titi Brown kandi nawe yagiye avugwaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye yaba gukunda abakobwa cyangwa se kubajyamo ku buryo bukabije dore ko umwuga akora w'ububyinnyi awuhuriramo n'abakobwa benshi b'ingeri zose zitandukanye kandi nanone kubera ko Nyambo Jessica ari umustari mu bijyanye na sinema yavuzweho kuba afite umukunzi utari Titi Brown ndetse ko afite umukunzi w'umudiaspora yewe isani isaha bishobora kurangira Nyambo Jessica yigire mu mahanga agasiga besto we cyangwa se sheri we nk'uko benshi babyita mu by'ukuri ukuri kuri hagati ya Nyambo na Titi Brown nukuhe Nyambo yagiye avugwa mu rukundo n'abasore benshi bagiye batandukanye yaba abari muri muzika cyangwa se mu ruhando rwa sinema nyarwanda aho ndetse umunyarwenya Nsabe nawe yayigeze kuvugwa mu rukundo na Nyambo yewe n'abahanzi bagiye batandukanye nka Milan wigeze kugaragara ari kumwe na Nyambo muri Kigali Arena ubu yabaye Beka Arena ni byinshi byagiye bivugwa ku rukundo rwa Nyambo aho ndetse bamwe bavugaga ko Nyambo aryamana na bossi we ari we Killer Man nubwo baje kubivuguruza bavuga ko amafoto akunda gusohoka ndetse n'amavideo akunda gusohoka bari kugirana ibihe byiza babagamije gukurura amarangamutima y'abantu cyangwa se kongera babakurikira kuri ubu rero iyo witegereje mu mafoto akomeje kugenda asohoka ya Nyambo ndetse na Titi Brown ubona ko neza neza urukundo barurimo nubwo bigoye ko babyemeza umunsi Nyambo yagiriyeho isabukuru
nibwo T Brown ubwe byamurenze asa nkuvuga ukuri. T Brown icyo gihe yatangaje amagambo akomeye avuga kuri Nyambo. Na magambo yanditse ku rukuta rwe rwa Instagram. Icyo gihe Nyambo agira isabukuru umubyinnyi T Brown yareruye avuga ko ari mu rukundo na Nyambo Jessica. Kuri ubu rero bikomeje kuba agaterera nzamba hagati y'aba bombi, niba koko bakundana cyangwa se badakundana, kubera ko iyo ubajije umwe avuga ko ari besto, wabaza undi nawe akavuga ko ari besto. Gusa ku rundi ruhande bikaba bikomeje kugenda bivugwa ko T Brown ngo bizarangira abuze Nyambo bitewe n'uko Nyambo ari umukobwa mwiza kandi ari umukobwa ukeneye umusore ufite amafaranga cyane. Simvuze ko T Brown nawe atayafite, ariko Nyambo kenshi ngakaba akunda guteretwa n'abadiaspora. Yurebye mu maniveriseri bagenda bakorerana hagati yabo, ubona ko mu by'ukuri bafitanye urukundo rutangaje, ariko abenshi urukundo rwabo barutega iminsi. Tugarutse kuri Dr. Nsabi ukinana na Nyambo kenshi, nabo bavuzwe mu rukundo. Yewe bamwe bakemeza ko bakunda kubonanwa ahantu henshi hagiye hatandukanye, dore ko Dr. Nsabi yakunze kugenda akora utuzi tugiye dutandukanye mu tubari mu masaha ninjoro, aho ndetse ubwo yazaga muri ibyo biraka yabaga ari kumwe na Nyambo kenshi. Ari naho benshi bahera bavuga ko uyu Nyambo ashobora kuba ari mu rukundo cyangwa se yarigeze mu rukundo na Dr. Nsabi, ahubwo benshi bakavuga ko Nyambo yaba ari gukoresha T Brown mu by'ukuri mu rwego rwo kugira ngo akomeze avugwe, yewe na T Brown akaba ari gukoresha Nyambo mu rwego rwo kugira ngo nawe akomeze avugwe, cyane ko ibyamamare bizwiho gukora ibi bintu kugira ngo abakomeze kugenda bakurura amarangamutima y'aba bakurikirana. Ni benshi bagiye bakoresha ubu buryo, aho usanga umukobwa w'icyamamare yifashishije undi musore w'icyamamare bakabeshya ko bari mu rukundo ndetse bakagenda banabigaragaza, ariko inyuma ya kamera ugasanga nta na kimwe bahuriyeho kijyanye n'urukundo. Ese urukundo rwa Nyambo na T Brown ni urwa nyarwo? Abakurikiye Ibanga TV muraza kutubwira uko mubibona. Gusa mu by'ukuri biravugwa ko Nyambo yaba atwite, ni ibikomeje kugenda bitangazwa, ndetse bakavuga ko ubukwe bwa Nyambo na T Brown bwaba buri hafi, ndetse ko aba bombi babana mu nzu imwe nk'umugore n'umugabo, inzu iherereye ku Gisozi munsi ya Iyerika. Abahazi murahazi ari University ya Iyerika. Ese koko ibi byose biba bivugwa ni ukuri? Ese wowe urukundo rwa Nyambo na T Brown urubonute? Muraza kutubwira muri comment. Reka ngushimire rero wowe warubanye natwe, ni mutunu n'utundi, ndetse nibikomeza kugenda bivugwa mu byamamare bigiye bitandukanye. It's all about entertainment, n'utunu n'utundi tuzajya tubagezaho. Ubu tugiye gutangira no kubagezaho top 10 show, aho tugiye kuzajya tureba ese ibyamamare 10 bikize mu Rwanda ni ibihe, ese amakupure y'ibyamamare 10 mu Rwanda ni ayahe. Ni byinshi tubafitiye hano ku Ibanga TV. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera, kugira ngo ujye ubasha kubana natwe mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Ndagushimiye rero wowe wabanye natwe muri iki kiganiro, reka duhure mu kiganiro gikurikira.